Karame. Alo. Oui. Mwiriwe. Ko twakubuze sha. Sha wambuze naryamiriye. None. Parido pe. Eh? Parido naryamiriye. Uracyajyanye na n'ubu? Oya, mbyutse mu kanya. Bagushatse mu kazi koko? Nanshatse mu kazi murambura mumbabarire. Nanshatse mu kazi murambura mumbabarire. Ntabwo nzongera. Mumeze mute mwebwe? Mwakagiyemo? Rumwe nanditse karimo ahubwo. N'ubu si? N'ubu. Ayiwe. Nawe tuhabuze wenyine. Muri heheze? Uri ku murenge. Ayiwe. Mwihangane. Kumwe nande wowe? Njye nyine nari ndi mu rugo. N'abandi bose? Bose twese turi mu rugo. Naryamiriye sha. Naryamiriye. Wakuyemo esheke? Sheke wanteye yose nayikuyeho. Sheke wanteye yose nayivanyeho. Urangije ngewe yayinsigiye. Mbabarire namwe nzayikuramo. Ntakinkoze. Rwose pe. Wakinkoze. Ndabyemera kandi nzi neza ko nzica amande. Kandi twari twavuganye turabinoza. Urangije urankwepa ubwo se yumbwira koko. Ntabwo byankundiye. Ubwo yumbwira ko bukambwira uti. Ntabwo byankundiye ni ukuri mumbabarire. Urumva koko? Nakoze amakosa. Urumva akantu bunkoreye? Cye mbabarira nzica amande. Nzica amande ryari? Nzica amande muri iki cyumweru. Uzanshakira umwanya nica amande. Ushaka ukawanga? Ukawanga? Oya ntabwo nzawanga pe, maze kukubabaza kenshi. Ejo? Ejo ku cyumweru? Sha sheri hoya. Sha wambabariye. Ejo? Hoya shu, hoya rwose. Ejo. Ejo nyine tubone umwanya uhagije. Oya sheri kuwa. Nyamara byaje. Nyamara uzi ko byashoboka. Ejo ntibyakubise ntabwo. Ngo. Sibyo? Byashoboka buriya. Kandi banabona umwanya mwiza cyane. Tugafata nk'amasaha nk'igice cy'umunsi kimwe. Byashoboka rwose. Sheri navuga ko ngiye. Ni ushobora kuvuga uti nk'ubu se nk'ubu koko hageze nka dosiye tuguhamagarira mu kazi ikomeye kuri wa gatanu cyangwa ku cyumweru. Ntiwaza ko bijya bibaho? Naza. None se ubwo nk'umuyobozi nguhamagaye muri dosiye ikomeye ejo kuko ntiwaza. Sheri wambabariye tukazabikora mu minsi y'akazi. Umva sheri. Karame. Rwose umfashije. Umfashije. Wanyumva kuko ufite ikibazo kiremereye kandi ni wowe uri bugikemure. Ayiwe. Sheri umfashije wanyumva nk'inshuti. Inshuti ndabyumva. Umfashije wanyumva. Dore ikibazo gihari wenda ko wenda nakubwira impamvu ukagira sheri wambabariye ko ejo dufite abashyitsi. Yaba yarangiye. Ukaza nka saa moya za mu gitondo tugahurira nka Nyabugogo. Ibyo tugahurira nka Nyabugogo nkakubwira ndetse haruguru gatoya za Kanyinya ahantu. Yego. Tukajyayo saa mbiri twaba tuhageze saa tatu saa yine saa tanu tugataha. Kandi twumva aya masaha atatu twaba se Sheri wambabariye. Sheri wambabariye kuko ikindi gihe cyose. Halo? Halo, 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 karame. Kuko ndi kukubwira ngo ntegeze, kuko ikindi gihe cyose n'ubundi tuzabipana kandi nicyo. Yego. Nyamara ubipanze rwose pe, ukabishyira muri gahunda, ukabitegura, ukasaba uruhushya kare kuja gukora, yakunda pe. Ejo mfite abashyitsi, ni ukuri mbabarira. Ni ukuri bazaza tutatandukanye. Reka nkubwire, so nkunda wakihangana, so nkunda mbabarire, ukamfasha ko bikomeye. Birakomeye cyane, ni ukuri. Wambabariye ku wa mbere kuko aribwo nanjye naba mfite umutekano. Reba ku wa mbere ikigoroba tuzakora iki ncumbwira apremidi. Mba ku wa mbere ntuzi. Mujya ku karere mu gitondo, nanjye nzabyuka nkorera abantu kuko mba mfite benshi apremidi. Ushobora kutazajya ku karere mu gitondo. Sheri. Karame, ndagukunda ni ukuri, hangane. Reba nawe iminsi ishize. Ayiwe. Ndebera nawe. Nawe ndebera. Yego. Wamfashije nk'ibyo. Ejo nta stress, nta bindi bintu twirukansa, sibyo? Ariko tubipanze kwa mbere apremidi byakunze. Sheri wambabariye kuko nanjye byaba bimvunye. Kwa mbere apremidi wareka tugapanga neza. Ndashize. Sheri hangane, nzagushimisha pe. Ndashize. Nzagushimisha, tuzisanzurana. Nzagushimisha cyane. Aha sheri. Karame sheri wanjye nkunda. Birangoye shuti, birangoye. Wumve ko bingoye cyane. Ndabyumva, nanjye kwa mbere nzakoresha uko nshoboye nguha amasaha nkane, nguhobere, nkuryame mu gituza nkunda, sibyo? Amasaha nkangane? Ane. Apremidi yose. Uzayabona. Apremidi se buriya tuyipanze se twayikora? Nzayabona sheri apremidi. Sheri. Nyamara ejo wari umunsi mwiza, uri sefu rwose. Utikanga telefone, utikanga. Sheri wambabariye ko ngukunda. Ayiwe, ndanagukumbuye. Wakigomwe koko. Ndanagukumbuye we. Wakigomwe kubera njyewe. Nabikora ariko nahita nica gahunda hano mu rugo, kandi umugabo yandeba nabi. Wakigomwe kubera njyewe. Umugabo mwiza wambabariye kwa mbere apremidi ko mbikwemereye, kandi ko tutazabura umwanya. Sawa ariko nyine zahansanga nyapfuye. Urankunda? Ntubizi? Ndabizi, nanjye ndagukunda. Murakoze, maze ibihe byiza. Sibyo? Sawa. Merci.